Ndabaramukije muri iki kiganiro ku bwiyunge nyakuri bw'Abanyarwanda tugiye kurebera hamwe uburyo dukwiye gushaka umuti n'urukingo by'indwara y'irondakoko n'ivanguramoko. Murakigezwaho nanjye Musomesha Loizi, umuyobozi n'umuhuza w'umushinga w'ubwiyunge nyakuri, umushinga wigenga utabogamiye kuri politiki y'amashyaka n'ubutegetsi. Muri iki gice cya mbere ndabanza kubagezaho ubuhamya bw'umunyepolitiki Faustin Twagiramungu yatanze mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Jean Claude Mulindahabi. Ndakurikiraho mbabwira icyo irondakoko n'ivanguramoko bivuga mu buryo bw'amategeko kuko ariyo nkingi y'ubwiyunge, kugira ngo tumenye uburyo tubishakira umuti. Muri iki kiganiro turakira Faustin Twagiramungu mu masezerano y'amahoro ya Arusha niyo wari waragenwe nka minisitiri w'intebe y'inzibacyuho, yari mu bataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana. Mu gihe cy'iryo hatana niwe wigeze kumvikana avuga ko yashakaga inama rukokoma mu Rwanda. Muri iki gihe Faustin Twagiramungu atuye mu Bubiligi. Twaganira ubwo yari yanyuze i Paris mu nama yamuhuje na bamwe mu bo bahuriye mu ishyaka wa 27 Mutarama mwaka wa 2018. Ntangire ngushimira Faustin Twagiramungu. Ni byiza yuko wabanza ukatubwira mu by'ukuri politike wayitangiye ryari? Politike nayitangiye ndazi ko ari politike nayitangiye mu by'ukuri ngeze i Kigali muri 1959, biterwa n'ibintu byadutse byo kwicana, byo gutwikirana amazu n'ibindi nk'ibyo. Ariko neruye neza muri 1959 navuga ko ku itariki ya 25 niho umwami Rudahigwa yatanze. Ubwo ngira ngo yatanze hari kuwa gatandatu. Noneho ku cyumweru tujya mu misa kuri paruwase ubu ngubu yabaye mushaka ku mbere y'Isukirisari. Batubwira ko umwami yatanze. Umupadiri w'umuzungu niwe wabivuze. Ubwo nahavuye niruka sinongeye gukurikira misa. Narirukanze ngiye iwacu kubwira data ko umwami yatanze. Kumva ari ibintu bikomeye cyane. Kubera iki? Kubera ko data n'umuntu wari warabanye n'Abadage bwa mbere, hanyuma ababigi baza kumumenya bajyana kwa Musinga Muhinga muhana abantu bazishuriye. Kubera ko yari umusenyi. Ubwo rero numva ko zikoze igikorwa gitangaje cyo kuvuga ko umwami yatanze byari igitangazo. Ubwo rero nibyo ninjiyemo. Muri 1959 nanone biza guhura nuko ngiye. Wari ukiri muto? Ntabwo wari muto cyane kuko afite imyaka nka 14. Njya rero i Kigali, urumva ni ku murwa niho politiki yakorerwaga. Ubwo ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 10, kuko i Kigali ndibuka nahageze hari ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 9, ariko itariki ya 13 z'ukwezi kwa 10 niho atari ukwa 9, ariko iyo tariki yo ndayizi. I Nyamirambo habereye mitingi y'ishyaka rya Runari. Iyo mitingi yari iyobowe n'umugabo witwa Rukeba. Rukeba rero akaba yari umuntu w'umunyacyangugu bahitaga mu Kinyaga, waje gutura i Kigali, hanyuma ajya kujya no muri ibingibi by'amashyaka. Iyo mitingi rero ndayigiyemo ubwo bwa mbere njya mu bintu bya politiki. Mbona ukuntu abantu bavuga, mbona abatwari ari bo bari imbere bavuza ingoma ngo shangiriya uhuruwe, nta nubwo numvaga ibyo ari byo. Ariko bitangira bityo. Ikintu nashoboye kumenya nuko Rukeba yaravuze ko atunga urutoki ngo ari amazu y'Inyarugenge ngo tuzayafata ngo azaba yacu. Ubwo ari n'abazungu bambaye amakabutura yera za kepi n'ibindi nk'ibyo. Hanyuma nditahira kuko nabaga kwa mukuru wanjye. Yavugaga amazu y'abazungu. Yavugaga amazu y'abazungu. Ubwo rero uhurunza kumva ko ngo bashaka independence ndikiraho. Bugengeze ku ishuri numva bavuga ibya Parimehutu, numva bavuga ibya Prosoma, numva bavuga n'ibya Aradetwa, ibintu byinshi cy'amashyaka. Ariko ubwo ntihari ikibazo cyo kuba ibintu byitirirwa ibintu by'amoko, kugira ngo abantu bakiri bato bazi ko ikibazo cy'amoko cyabayeho kinakiriho. Ubwo kuba abantu barashyiragaho inyito ijyanye n'ubwoko, nta kintu wabitubwiraho koko? Ibyo by'inyito y'amoko ntabwo byari bikaze nk'uko bikaze ubu ngubu.
kuko niba abantu barabitaga bagutumvaga nta kintu batwaye, abandi nabo kuba abatutsi kwari kubashyira igorora. Ariko ikintu gitumvikana nuko uko politiki yagiye yigira imbere, ikibazo cy'amoko cyagiye gikara cyane cyane kuko ibyo twita amoko mu by'ukuri mu Kinyarwanda ntabwo byabagaho. Ntabwo avuga ngo umutu n'ubwoko. Ubwoko ni nk'uko kubwira ko ngira ndi umusinga, urumva, ntabwo ni mwene kanaka wa kanaka nkaba ubwoko bwanjye umusinga, nuko bavugaga. Ariko ubu rero urigisha ubwira abantu uti twemeranye ko turi Abanyarwanda, twemeranye ko kuvuga ko umuntu ari umuhutu ari byo n'umuntu ari umututsi ari byo, ariko tubigire classe mu bwonko bw'Abanyarwanda b'icyo gihe bo niko babibona. Kuko ntabwo ushobora kumbwira ngo Busiketi ngo yabaye umututsi ari umutwa mutamubumbye ni muri Imana, ukambwira ko kanaka wundi nawe yari umuhutu ngo yari umuhutu ngo yabaye umututsi. Ni ukuvuga ikize? Ni ukuvuga ko abo bantu bagiye muri classe yo hejuru, ni classe y'abatunzi, ni classe y'abantu badahinga, ni classe y'abantu bategeka, ni classe nimwe abantu b'ibikomangoma. Iyo rero yari classe y'abatutsi. Ejo bundi nabwiye abantu ko kubona umututsi wagiye gutema ibyatsi byo gusakara inzu ye, babyita ubwatsi, akabwikorera, cyangwa se akajya gutema ibitoki akabyikorera akabyiyengera, uwo nta mututsi bikirimo. Uwo yarabaye umuhutu yagira izuru rireshya n'umutonzi w'inzovu atarigira ni umuhutu. Abantu rero baje kwitiranya abahutu n'abantu bafite amabinga kuko abazungu babipimye, ariko twebwe ntabwo ariko twabyumvaga. Icyo kintu rero cy'abatutsi n'abahutu cyaje gukara aho ibyo by'amashyaka biziye, naho cyane ishyaka rya MDR ryitwaga Parti de l'Emancipation Hutu. Bivuga iki? Ni ukuvuga ko ari ishyaka rishyiriweho kugira ngo rizamure abahutu, aribyo baje kwita rubanda rugufi. Ngira ngo rubanda rugufi niryo izina ryari riboneye. Icyo kintu rero cy'abahutu n'abatutsi cyaje kugaragazwa cyane na Loni, kuko Loni yakoze iyo raporo. Icyo ni agace kamwe nasomye, ariko bakandikamo ko abahutu bo mu Rwanda, abantu bitwa abahutu, iyo classe sociale y'abahutu igomba kugira emancipation. Ni naho rero bari abumva bashyize ishyaka Parmehutu yitwaga Parti de l'Emancipation y'abahutu. Kuvuga no ko bashatse emancipation y'abahutu nta cyaha kirimo. Uti impamvu ni ihere? Nuko abo bahutu ntibigaga, abo bahutu ntibategekaga, abo bahutu barabaje. Iyo classe sociale rero data abazungu bamwanditse mu ibuke ko ari umuhutu. Icyo cyo ndakizi, ariko abantu si yo consideration bamuhaga. Hari umukecuru yeze kumbwira ngo arega mwe batutsi ngo kubera ndabatutsi bahe, ati naze mufite nka mukabonga n'amata. Urumva definition deja uko yari imeze. Ngaba rero ngira ngo icyo abantu bapfa ibyo abahutu n'abatutsi kigomba kwitabwaho cyane. Kizitabwaho koma gute? Nuko mubanza kwigisha abana ubwoko niki. Icyo abazungu baje bita race, yewe bakinyigije muri primaire bambwira ko race arenye yakubinye byitwa bingira byigishwe n'umupadiri wari wategekaga amashuri. Tugeze mu mwaka wa 3 wa primaire ahantu yitwa Irwinzuki hari sekirisari ya paroisse y'Imibirizi, ibyo bitaga mission. Batubwiye ko ubwoko ari bumwe, batubwira ko hari abantu basa n'abahindi, ubu twari tubazi. Batubwira ko hari abantu b'abashinwa, abashinwa barabatubwiye. Umupadiri atubwiye ati ni utuntu tugufi dufite utwiso duhengamye, batunzwe ngo ninda batora mu mutwe w'abandi bantu bene wabo, warangiza kumutorana bakagutora bakarya ibyo ngo bakarya ngo n'utwana tw'imigano. Ibyo nibyo abazungu batwigishije. Ariko abashinwa rero nyirumvaga ari abantu bure, ariko reba aho bageze ubu. Ubwa kane rero bwirabura n'abazungu, ibyo birabura byo ni nimwe. Abo ngabo numvaga nta kintu nagomba kumbwira. Abazungu rero twatuzi ko ari ba patron, ariko nibyo ngibyo bine batubwiye. Ukuntu baje kwandika mu ibuka ngo race, bagashyira entre parenthèse ngo ubwoko, barangiza bakashyiraho akantu ngo bingana na hutu, tutsi, twa. Wabura umutu ugasiba. Rero nta nubwo wasibaga ni sushefu gusubira. Ibyo narabibonye tugiye kwa kidanite yo kutujyana muri Kongo, barasiba
basiga ko bihuta nari kumwe n'umukoloneli witwa Rwigamba afatwa tukira abana abo tugeze hirya kubera ko iwabo Rwigamba nabo bari bafite abantu babaja n'abandi nk'abazabi tushaka kujya kubaza suje ibintu bakoze ni ibiki watwandikiye niyo muje ko tujyayo nabwo n'abasuje ntiburiya dushobora kujya akadukubita kuko tuje kumubaza wenda amafuti reka tubyihorere muri 59 naguye ko nabaga kwa mukuru wanjye Kigali ni capitale nabonye ibintu byinshi nabanye n'abana ntabwo nzi ko abana umuntu yaza kumbwira ngo sha ngo bari ngo musangire itabi ngura bazi n'umujinya mwinshi cyane ngo nabatutsi ngomba kubivamo igihe numvise ngomba kumva ko icyo kibazo ari ikibazo gikomeye haza noneho n'ibyo ibyo bita niba muyaga cyangwa ntabwo ari muyaga ibi byo gutwika amazu byo muri 59 ibyo muri 59 byatumye abantu bumva ko hari ikibazo gikomeye cyane ikibazo cyo kugira ngo abahutu nabo bashake ubutegetsi iki kintu cyo kuvuga ko abahutu nabo bashaka ubutegetsi umuhutu akaba yasimbura sous-chef akaba yasimbura chef icyo atashobora gukora wenda n'icyo ubwami ariko nabwo ko bashaka ko n'abahutu bashobora kugira ubwami nk'uko Gitera yabivugaga byatumye igihugu gisa naho cyumva ko nako abanyagihugu bavuga ko ibintu bikomeye ese umwami koko yavaho abahutu bashobora kuvanaho umwami imvura ntigwe inka zigateka abagore ntibongere gutwita cyangwa se gusama ibyo bintu rero byatumye abantu bavuga bati ibintu no kwitekerezaho cyane muri make twumvise ibintu utugaragariza nk'ibitari bikwiye hagati y'abanyarwanda uko bari babanye n'ubutegetsi ko bwari bwifashe noneho hari ibintu mu muco nyarwanda mu murage abantu bavuga byari byiza mbere y'umwaduko w'abazungu kuko ubwo niho twari tugeze ibyiza rero ibyiza nuko ayo moko tuvuga ubu ngubu ntayabagaho kuko nanjye ndi umututsi w'icyatwa ntabushobora gushyingira umuhutu rwose mubizi ukuri ntabushobora gushyingira umuntu uzambera umwana isuka ngo ahinge avome avuye iwanjye yari afite abamukorera ariko wowe nawe ufite classe nk'iyanjye uratunze umwana wanjye azanywa amata ufite abagaragu umwana wanjye ndazajya gutema ibitoki cyangwa se ngo ateme ubwatsi umwana wanjye ndazajya gushaka urukangaga rwo gusasa ngomba kumugushyingira ntabwo dupima abazuru ntabwo dupima amabinga ibyo bintu nk'uko byari bimeze ikindi naguha rero kuko ari classe uzafate liste y'abanyapolitike ba mbere bariya batangiye ibintu muri za 50 uzabajanishe nusanga harimo na 20% barongoye abahutukazi uzambwire kuko abo ba Munyangaju n'abandi batari muri politike ngo bankunda bagenzi Bonaventure uyu wahoze hariya imurire n'abantu barongoye abakobwa hamwe na bene wabo bidama bari bafite mama wabo wabanaga na Kankazi ari umusokoza n'abantu barongoye mu batutsi mu magambo make urumva ariko si bonyine na president Kayibanda yarongoye umututsikazi uva mu muryango w'abakobwa akabari yari mwene wabo n'uyu Musenyeri wahoze Butare abo bakobwa bakomoka mu Banyiginya icyo ni ikimenyetso cy'uko nta vangura ryariho ntari yari ririho kuko byo kugira ni class uwo muco rero kugira ngo abantu bashyikirane bashyireho za class wavanyweho n'abazungu aho bariho n'abazungu abantu bafashe conscience bavuga ati bamaze kuvuga ko natwe tudashobora gutegeka ni ibintu tugomba kuzarwanira noneho biza kugira muri 50 abantu barize sinumva igituma umuntu nka Munyangaju n'abandi nagiye mvuga yakwemerwa kujya gutegekwa n'umusushefu utazi gusoma avuga ngo nuko ngo yavutse ngo mu miryango ikomeye y'Abanyiginya cyangwa se y'Abega uwo muco wo kwangana wazanywe n'iyi ngoma y'abazungu ikintu rero gitangaje ni ukubona hari abantu bumva ko ubwo buja bwagombaga gukomeza bagakomeza guhekwa bagakomeza guhingirwa bagakomeza kuragirirwa bagakomeza gukukirwa amase y'inka iwabo
ntihagira bivurumbagatanya bagakomeza kwibera gutyo gusa. Abo bantu ni ba extremiste, nibo bumva ko abatutsi ngo ari ubwoko bw'igitangaza, ko kuba abahutu barivurumbagatanyije bakabyanga bakoze icyaha gikomeye. Ikindi abo bazungu bazanye ngo kubeshya abatutsi ngo bakomoka kwa Nowa, ngo nabahamite, abandi batazi n'ubwenge bakita ngo kora abanerotike nk'abamini babonye ukuntu basa, cyangwa abandi bahariya muri Sud Sudan babonye ukuntu basa abo bantu, ariko ukubona ari nk'ibintu bibashimije kuba babita bahamite cyangwa babita nerotike. Nibemeye ko ari abanyarwanda, ahubwo bo bazasobanurira aho baba baratutse kugira ngo bagire ubwoko. Ibyo bintu rero kugira ngo bihinduke, iyo hataza kuba abantu bizi, ntibyari gushoboka. Ntabwo byari gushoboka uko wabishaka kose, kubera ko mu mutwe w'abantu bumvaga ko ubutegetsi bwa cyami ari bwo bababeshejeho, nibwo butuma izuba riva, bugatuma imvura igwa, bigatuma n'abagore babyara. Ubwo si ibyo bintu wowe wabirwanya uti? Ibyo binyoma bigomba rero kuranduka burundu, abanyarwanda tukibohora by'ukuri. Ingingo ya 2 y'itangazo rya UNESCO ryo kuwa 27 Ugushyingo umwaka w'1978 ku bwoko n'akarengane gashingiye ku moko iragaragaza neza ko inyabutatu nyarwanda nayo yuzuyemo ikinyoma kirondakoko. Iyo ngingo irashimangira kandi ibikubiye mu nyandiko n'ikiganiro nise nitwibohore ingoyi y'ingengabitekerezo z'amoko ya politiki, ubwo nerekanaga ko izo ngengabitekerezo zihonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Kubera ko inyandiko y'umwimerere y'iyo ngingo iri mu rurimi rw'igifaransa, ariko nkaba narayihinduje mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda, nahisemo kuyisoma muri izo ndimi zombi. Igizwe n'ibice 3. Igice cya mbere kiragira kiti: inyigisho iyo ari yo yose igereranya kandi igasumbanya inkomoko z'amoko by'abantu ku buryo iha bamwe ubwibone n'ubuzare bwo kuyobora abandi no kuba babishatse bashobora kubatsemba nk'aho bo atari abantu buzuye, isumbanya abantu. Bene iyo nyigisho nta reme ifite, ntinashobora kugumaho kuko nta mpamvu n'imwe ishingiyeho, ikaba ahubwo yototera amahame remezo n'imigenzo myiza biranga inyokomuntu. Mu gifaransa icyo gice kiragira kiti: toute théorie faisant état de la supériorité ou de l'infériorité intrinsèque de groupes raciaux ou ethniques qui donnerait aux uns le droit de dominer ou d'éliminer les autres, inférieurs présumés, ou fondant des jugements de valeur sur une différence raciale, et sans fondement scientifique, est contraire aux principes moraux et éthiques de l'humanité. Igice cya kabiri kiragira kiti: irondakoko rigirwa n'intekerezo zose zishingiye ku mavuko n'ubwoko, imyifatire igendera ku karengane gashingiye ku moko, n'imyumvire ivangura. Iryo rondakoko rikagaragarira nanone kandi mu mabwiriza, amategeko, imigenzo n'imigirire y'inzego za leta ziba zarashyiriweho kwimakaza ubusumbane mu bantu, ku buryo hahoraho imyumvire ififitse mu mikorere n'imibanire y'abantu bihereye ku busumbane bwitwa ko bufite impamvu zumvikana. Iryo rondakoko kandi rinagaragazwa n'amategeko cyangwa amabwiriza bihumeka ivangura, rikagaragazwa kandi n'imyumvire kimwe n'ibikorwa byototera umubano mu bantu. Iryo rondakoko ni inzitizi ku iterambere n'ubwisanzure by'abarigirirwa, kandi rituma abarikurikiza bakanarigenderaho bagenda baba babi kurushaho, rikagonganisha abaturage hagati yabo,
rikaba kandi n'inzitizi mu butwererane hagati y'ibihugu ku buryo rishyamiranya abaturage. Iryo rondakoko rinyuranye cyane n'amahame remezo agenga amategeko mpuzamahanga kandi rikaba riburizamo amahoro n'umutekano by'abatuye isi. Mu gifaransa icyo gice kiragira kiti: Le racisme englobe les idéologies racistes, les attitudes fondées sur les préjugés raciaux, les comportements discriminatoires, les dispositions structurelles et les pratiques institutionnalisées qui provoquent l'inégalité raciale, ainsi que l'idée fallacieuse que les relations discriminatoires entre groupes sont moralement et scientifiquement justifiables. Ils se manifestent par des dispositions législatives ou réglementaires et par des pratiques discriminatoires, ainsi que par des croyances et des actes antisociaux. Il entrave le développement de ces victimes, pervertit ceux qui le mettent en pratique, divise les nations au sein d'elles-mêmes, constitue un obstacle à la coopération internationale et crée des tensions politiques entre les peuples. Il est contraire aux principes fondamentaux du droit international et, par conséquent, il trouble gravement la paix et la sécurité internationale. Igice cya gatatu: akarengane rero gashingiye ku moko, witegereje amateka yako usanga karakomotse ku bwiganze bwa bamwe bikubiye ubutegetsi, ku buryo ako karengane kagiye gashinga imizi bitewe n'ubusumbane mu butunzi bw'abantu no mu mibanire yabo n'imiryango yabo. Iryo vangura rikaba rigamije no mu gihe tugezemo guhamya ubusumbane mu bantu. Bene iryo vangura rero ntiryagombye kugumaho kuko nta mpamvu n'imwe rishingiyeho. Mu gifaransa: Le préjugé racial, historiquement lié aux inégalités de pouvoir, se renforçant en raison des différences économiques et sociales entre les individus et les groupes humains, et visant encore aujourd'hui à justifier de telles inégalités, est totalement injustifié. Mu bintu bibiri rero bikurikira dukwiye guhitamo kimwe: kwemera tukarangwa n'irondakoko ry'inyabutatu tugakomeza kwemera ikinyoma, cyangwa se tukarwanya irondakoko kandi tukamagana icyo kinyoma maze tugashaka ukuri. Uwakoze amabi ntayaryozwe n'uwakoze ayandi uwo ari we wese nawe ahanirwa amahano nk'ayo mu bucamanza busesuye. Icyaha gitandukanywe na nyiracyo, umuhutu, umututsi, umutwa n'ababo bagumana uburenganzira bwa muntu. Nshuti yanjye we